Rasheli ni umunyeshuri w'umuzunguzayi. Ku myaka 15, uyu mwana w'umukobwa akora ubuzunguzayi nyuma y'amasomo kugira ngo abashe kwirihira minerval. Amarira ya Rasheli mu gihe abandi banyeshuri bagiye ku ishuri. Nubwo abanyeshuri batangiye, bakomeje gushaka uburyo azabona minerval n'ibikoresho by'ishuri. Navutse nsanga papa wanjye nyine yataye mama wanjye. Ndangije nyine ubwo, kubera ko mama wanjye akundaga kurwara kandi papa wanjye ntawe uhari, ariwe uri kuduhahira, nuko nyine nkuze. Ubwo namubonaga bwa mbere, abashinzwe umutekano muri gare bari bamufashe yambaye agapira k'inifomu, arira cyane, basaba ko bamurekura kandi basezeranya ko atazongera gukora ubu bucuruzi. Icyifuzo cya Rasheli ni ukujya mu ishuri, akaba afashwa nk'abandi bana, akiga neza, kuko uyu mwuga w'ubuzunguzayi utemewe, aba ashobora kuwufatirwamo akajyanwa mu kigo cy'inzererezi, bityo n'amasomo ye akaba yahagarara. Urumva umuntu yagufasha iki? Yamfasha nkiga nkarangiza. Yagufasha iki ukarangiza? Witwa nde? Dushime Imana Rasheli. Dushimana Rasheli. Nagusanze rero muri gare mu kanya bagufata. Byagenze bite kugira ngo bagufate? Nyine urabona iyo turi gucuruza, hari ukuntu nyine ubona wenda utari gucuruza, ukavuga ati: "Wenda reka njye muri gare hagati ndebe ko ndacuruza." Ngo wageramo rero, bari abasekirite bakaba barabitwaye, bakabwira uko bakaba biramenetse, bakabijyana cyangwa se bakabikwaka bakabijana. Ubwo rero ubwo nyine tuba muri ubwo buzima, iyo nyine turi gukora nyine muri aka kazi k'ubuzunguzayi. Rero nahoze nkurikirana, nabonye bagufata urira usaba imbabazi. Niko kazi usanzwe ukora? Bigenda bite? Muri weekend nyine ubwo ndiga, muri weekend nkaza gucuruza. Uri umunyeshuri? Ndi umunyeshuri. Wiga mu wa kangahe? Nta kibazo, vuga ureba ahangaha. Mu wa kabiri segonderi. Wiga mu wa kabiri segonderi? Ubu wa kangahe? Uwa gatandatu, cyagengwe niko nabaye. Wabaye wa gatandatu? Uraba waratsinze icya leta se? Oya, nabuze rimwe kugira ngo nsinde. Yabuze rimwe kugira ngo utsinde. Hanyuma nyine kubera icyo wahisemo gucuruza by'ubuzunguzayi, uriga mu buzima busanzwe guhera ku wa mbere ukageza ku wa gatanu? Ni ukugira ngo nyine wenda mbone mfashe mama wanjye, wenda kuba nabona amafaranga yo kwishyura cyangwa nkigurira izo nkweto cyangwa se amakaramu. Ngaho mbwira rero, noneho ubu ngubu kubera iki se mama atabigufasha? Bimeze bite? Kubera ko mama wanjye nawe akunda kurwara, urumva nyine nawe afite intege nkeya. Akunda kurwara. Ukora urugendo rungana iki uje gucuruza? Rw'iminota 40. Ukongera ugataha iminota 40? Ufite imyaka ingahe ubundi? Ubu mfite 15. Ufite imyaka 15. Nta kibazo niyo wareba ahangaha, nta kibazo niyo wareba, nta kibazo kure, nta kibazo. Aha, ufite imyaka 15. Hanyuma kubera kubura minerval ukaza kuzunguza, bimbwira nyine igituma ucuruza muri weekend uva imuzi. Nyine ubwo uri kumva, igituma nza gucuruza ni ukugira ngo wenda mbone izo nkweto cyangwa se nishyure na minerval, niba mbuze ukayi nawe nyigure. Ubugembwe wagize gutya uraterateranya? Nderaga nyine, ndakora, ayo mbonye nyine nkayabika mbyishura. Watangiye ubwo buzima bwo kuzunguza ryari? Mu gihembwe cya muri vakansi turi gutangira igihembwe cya kabiri niho natangiye, kuko nacuruzaga imineke, nkajya ndagiye hepfo nyine mu kinkware nkarangura, mbona biri kumvuna, ndabinjira mbwa wenda reka nze nkora ibitaramvuna, kuko nkunda no kurwara umutwe. Ukunda no kurwara umutwe. Aha byagenze bite rero kugira ngo wisange muri ubu buzima bw'inkuru yawe ndende? Ubwo nyine naravutse. Reba ahangaha, nta kibazo. Naravutse nsanga papa wanjye nyine yataye mama wanjye. Ndangije nyine ubwo, kubera ko mama wanjye akundaga kurwara kandi papa wanjye ntawe uhari, ariwe uri kuduhahira, nuko nyine nkuze. Ihangane. Kugenda nsanga nisanze muri ubu buzima. Kubera ko papa wanyu yabataye. Wari wambwiye ngo iwanyu muri bangahe? Turi abana babiri. Abana babiri. Nyuma y'ubwo buzima ukomeza gushakisha rero? Nkomeza gushakisha. Ni muri abakobwa babiri nawe ngo ni umukobwa Turi n'umuhungu? abakobwa babiri. None se murumuna wawe byibuze ariga? Oya, ni njyewe mutoya. Yarashatse. Ariko ni umudozi. Usigarana na mama wawe, wowe ukomeza kwihangana, uguma mu ishuri. Nta kibazo uvuga, ureba ahangaha. Hanyuma umuntu aramutse abonye iyi nkuru yawe cyangwa iyi video yawe, urumva umuntu yagufasha iki? Yamfasha nkiga nkarangiza. Yagufasha ukarangiza. Ariko ukarangiza, humura, hari abantu bazabona iyi video zawe bakagufasha ukiga ukarangiza. Nabonye umupira wambaye ni uw'ishuri. Yagufasha ukiga ukarangiza. Ubundi usibye kuba wenda uzunguza, wumva ufite izihe nzozi? Numva wenda naba umuganga, nize nkarangiza mfite ubushobozi naba umuganga. Waba umuganga. Yahumura, inzozi zawe zizaba impamo. Hanyuma unasanga uzunguza, ubu ngubu wakoresheje angahe kugira ngo wenda urangure nk'aya matunda ufite? Ni wenda mba wenda bitewe n'amafaranga ufite. Ubu njye nari nakoresheje 500. Wakoresheje 500. Wakuye se kandi uri umunyeshuri? Nyine muri yandi nagenda ndabika muri wikendi, niyo nyine mba nakoresheje. Niyo wakoresheje. Usibye ishuri, ubundi mubaho gute nyine? Ubwo kurya biba bimeze bite? Isha turahinga nyine, tukarya ibyo twahinze. Mama wakorera ko byo guhinga? Arahinga nyine, arahinga. Harya wambwiye ngo mutuye ahagana he? Mu Muko, akagari ka Songa. Mu Muko, akagari ka Songa. Umuntu wifuza kugusura rero, nzatasha nimero zawe ku buryo umuntu yagufasha no ku byerekeranye n'imyigire. Umuntu wifuza kugusura twamurangira ko aragana ni mu karere ka Musanze, turatangira Ni byose. mu karere ka Musanze, umurenge wa Muko, akagari ka Songa, umudugudu wa Kibuye. Wiga ku kihe kigo? GS Birere. GS Birere? Birira. GS Birira. Ubu nzaze kugusura, nza gusanga ku kigo? Uzansangayo. Wiga GS Birira, wamaze igihe kingana iki? Ubwo nyine mpamaze, ubwo ni nk'imyaka 2, kuko ubwo nyine ngiye gutangira uwa gatatu. Ngiye gutangira wa gatatu. Primaire wayize he? Primaire nayize kuri GS Mubuga. Kuri GS Mubuga. Ku Mubuga aho ndahazi, birumvikana. Ku Mubuga ndahabona ya. Muri ubu buzima rero, wenda ndagira ngo duse nk'abagana ku musozo, ubundi nkureke ujye mu rugo. Izo mbuto mujye kuzirya. Ndabona banakase kamwe ko kumvisha abakiriya. Muri ubu buzima rero, wenda ndagira ngo duse nk'abagana ku musozo, ubundi nkureke ujye mu rugo. Izo mbuto mujye kuzirya. Ndabona banakase kamwe ko kumvisha abakiriya. Muri ubu buzima rero, wenda ndagira ngo duse nk'abagana ku musozo, ubundi nkureke ujye mu rugo. Izo mbuto mujye kuzirya. Ndabona banakase kamwe ko kumvisha abakiriya. Rasheli ni umunyeshuri w'umuzunguzayi. Ku myaka 15, uyu mwana w'umukobwa akora ubuzunguzayi nyuma y'amasomo kugira ngo abashe kwirihira minerval. Amarira ya Rasheli mu gihe abandi banyeshuri bagiye ku ishuri. Nubwo abanyeshuri batangiye, bakomeje gushaka uburyo azabona minerval n'ibikoresho by'ishuri. Navutse nsanga papa wanjye ubwo nyine yataye mama wanjye. Ndangije nyine ubwo kubera ko mama wanjye akundaga kurwara kandi papa wanjye ntawe uhari, ari we uri kuduhahira, nuko nyine nkuze. Ubwo namubonaga bwa mbere, abashinzwe umutekano wo muri gare bari bamufashe yambaye agapira k'inifomu, arira cyane, basaba ko bamurekura kandi basezeranya ko atazongera gukora ubu bucuruzi. Icyifuzo cya Rasheli ni ukujya mu ishuri, akaba afashwa nk'abandi bana, akiga neza, kuko uyu mwuga w'ubuzunguzayi utemewe, aba ashobora kuwufatirwamo akajyanwa mu kigo cy'inzererezi, bityo n'amasomo ye akaba yahagarara. Urumva umuntu yagufasha iki? Yamfasha nkiga nkarangiza. Yagufasha ukarangiza.